Ufite ngo etaje ngo ngende muri nyakatsi. Wangurube we nka utuno. Wambe ba wo afashiki wo. Musenze nayo funga kinyo. Mbanje kubashimira ko ziba Piloti Rwanda umirewe mu cyatsaro kw'isi yose ngomeze mbifuriza amahoro n'imigisha mu by'umukura byose nk'ibisanzwe ni Piloti Rwanda wa musore yacu n'igihe bagize amakuru menshi bagiye atandukanye y'amakuru abayibanda ku myidagaduro imikino ndetse n'andi yose bagira cicikara hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda n'abatindiye rero maze kugwa kuri video navuga ko ari video ikomeye cyane witwa Yakamwana hagira byinshi abwira Super Manager iyi ni imwe muri saga iri kuvugwa cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda dore ko byakomeje kuvugwa ko witwa Yakamwana ari umwami wa YouTube cyangwa social media za hano mu gihugu cy'u Rwanda bitewe n'uburyo twavuga ko ahakoreshejwe hose abantu benshi bakeneye kumumenya bakeneye kumva amakuru bakeneye kumenya byinshi kuri we gusa noneho harundi nawe twavuga ko ukunzwe uvuga ibintu byinshi bigiye bitandukanye hano kuri social media za hano mu gihugu cy'u Rwanda ni King of the Ghetto, King of YouTube n'andi mazina menshi yita Super Manager Gakumba Patrick akaba nawe twavuga ko ari umwe mu bakomeye cyane hano mu myidagaduro hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse akaba yarasinyanye kontra na kampani icuruza ibinyobwa ya Speranza bakaba yarasinyanye amasezerano akomeye cyane ndetse ibi bikaba byaratumye uwitwa Super Manager amenyekana no mu gihugu cya Tanzania nyuma yuko ari umu agent ucuruza abakinnyi uwitwa Diamond Platnumz nawe yagize cyamubwira aramubwira ngo komeza ubemeza ngaho mu gihugu cy'u Rwanda ibi rero byakomeje gutuma Super Manager akomeza gutwika mu gihugu cy'u Rwanda ndetse twavuga ko ari umwe wayoboye hano mu gihugu cy'u Rwanda nyuma yaho rero Yakamwana nyuma y'utu video twinshi twagiye ducicikana ku ma Instagram agiye atandukanye ku ma WhatsApp ku ma YouTube twavuga ko ari umwami wa social media uyu musore akomeza kugenda avugwa akomeza kugenda abantu benshi bamumenya ndetse bituma ajya gukina muri filime ya Asia ariyo yitwa Gatarina ndetse n'izindi filime nyinshi zitandukanye uyu musore akomeza kumenyekana mu gihugu cy'u Rwanda n'abatindiye rero ndagaruka kugira byinshi reka mbanze bagezeho iyi audio uyu musore ndetse na video ari kubwira Super Manager amagambo menshi atandukanye amuha ukuri amuha ukuri kose ndetse amusubiza nyuma yuko Super Manager hari byinshi yari yamuvuzeho nabyo turi buze kugarukaho mu nkuru yacu nyuma yuko twumva uwitwa Yakamwana reka dukomezanye na Yakamwana wowe Super Manager wowe ubona ninywera byeri kubera inyota ufite wowe ngo yaka ngo ibiyobyabwenge wa musenzi we iyi misingi ni ikiyobyabwenge ko abandi bazimu ahubwo wowe iyo nyota yawe gabanya icyaka wowe Super Manager niba ari inzara ufite tubwire tukuguze ku mafaranga punguza ki ugabanya inyota uragenda usukura abantu ngo uri king of social media uri hasi hano mu Rwanda hari abasitari bakurenzeho like imwe Yakamwana ufite igikombe igikombe so pectore ase kora interview ase ngo abafana baravuze baratoye baravuga ati akaraturyohereza atuma duseka nka usetsane yinde kwiyanga kenyeke urikingi wandi wumvagabanye mudomo uwo munwa uzagukoraho wowe wowe aryitwa we ingo Senze nayo funga kimwe
guys ngira ngo mwabyumvishe ni yakamwana ahayibye super manager amuhaye ukuri amubwiye byinshi nyuma yuko rero yakamwana bwi super manager ibintu byinshi dutegereje noneho ibyo super manager za kuvuga nyuma yuko yavuze ko uyu mwana niko yavuze ko abantu bamukoresha ahubwo bari bakwiye gukurikiranwa bitewe nuko ari umuntu wishwe n'ibiyo bya bwenge rero yakamwana yagize byinshi amubwira ndetse akomoza kuko bari uyoboye social media hano mu gihugu cy'u Rwanda yakamwana ufite abakunzi benshi hano mu gihugu cy'u Rwanda super manager ese aba bantu tuzabakizwa n'iki ninde uzayobora iyi social media hano mu gihugu cy'u Rwanda ibyo byose n'abakunzi ndetse n'abakurikira hano mu gihugu cy'u Rwanda twavuga rero ko ari beef ikomeye cyane hagati ya super manager ndetse na yakamwana reka dutegereze rero uko bizagenda ese super manager zavuga iki ni pilot Rwanda nibisanzwe aho mujyana gukurikirana amakuru benshi bagiye atandukanye komeza bane nanjye ukada subscribe like na share ubundi amakuru sajya kugeraho gatanu kuri gatanu ndabashimiye cyane bless up muri abagaciro wowe super manager wowe ubona ninywera byeri kubera inyota ufite wowe ngo yaka ngiyo bya byenge wa musenzi we iyi mitsingi ni cyo bya bwenge ko abandi bazimu ahubwo wowe inyota yawe gabanya icyaka wowe super manager Niba rinza rufite tubwire tuguguze ku mafaranga. Kunguza ki ugabanya inyota. Oya ni. Uragenda usubira abantu ngure king of social media. Uri hasi hano mu Rwanda hari abastari bakurenzeho like me akamwana. Ufite igikombe. Eh? Ufite igikombe so pectore. Eh? Kora interview. Ase. Ubwo ngo. Abafana baravuze baratoye. Baravuga ati akaraturyohereza atuma duseka nka usetsane yinde kwiyanga kenge ke urikingi wandi wumugabanye mudomo uwo munwa uzagukoraho wowe wowe aryitwa nde ngwe ingo supermanage Yo nubiwaye ayiwe ngo president aba bazakwite bamenye wigira bamenye nanicyuze President of the ghetto. Is it ghetto? Ufite ngo etaje ngo ngende muri nyakatsi. Wangurube we nka uzino. Wambe ba wo afashitiwo. Musenze nayo funga kinyo.